izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amasomo n'inyigisho byo ku cyumweru cya 20 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya B. Murabigezwaho na Padiri Janvier. Isomo rya mbere turayisanga mu gitabo cy'imigani, umutwe wa 9 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 6. Isomo rya kabiri turayisanga mu ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi, umutwe wa 5 kuva ku murongo wa 15 kugeza ku wa 20. Ivanjiri yanditswe na Yohani, umutwe wa 6 kuva ku murongo wa 51 kugeza ku wa 58. Isomo ryo mu gitabo cy'imigani. Ubuhanga bwubatse inzu yabwo burayinogereza, buteramo inkingi ndwi, bubaga amatungo yabwo, butegura divayi, maze ndetse butunganya ameza. Bwohereje abaja babwo, nabwo bwigira mu mpinga z'umugi, burangurura ijwi bugira buti: ushaka kujijuka nanyure hano. Ubwira n'uw'igicucu buti: nimuze murye ku mugati wanjye, munywe no kuri divayi nabateguriye. Nimureke ubupfayongo, muboneze inzira y'ubwenge, maze muzabeho. Ijambo ry'Imana. Isomo rya kabiri. Isomo ryo mu ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi. Nuko rero nimwitondere imibereho yanyu, ntimube abapfayongo, ahubwo mube abantu bashyira mu gaciro, bakoresha neza igihe barimo, kuko iminsi ari mibi. Ntimukabe rero abapfu, ahubwo mwihatire kumenya icyo Nyagasani ashaka. Ntimugasindishwe na divayi, kuko byabatera kwifata nabi, ahubwo nimwuzure Roho Mutagatifu. Nimufatanye kuvuga zaburi, ibisingizo n'indirimbo mubwirijwe na Roho Mutagatifu. Muririmbe, mwogeze Nyagasani n'umutima wanyu wose. Igihe cyose no muri byose, mushimire Imana Data mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu abwira rubanda ati: ninjye mugati muzima wamanutse mu ijuru. Urya uwo mugati azabaho iteka, kandi umugati nzatanga n'umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo. Nibwo Abayahudi batangiye kujya impaka ubwabo batashobora te kuduha umubiri we ngo uribwe. Yesu arabasubiza ati: ndababwira ukuri koko, nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu, ntimunywe n'amaraso ye, ntimuzagira ubugingo muri mwe. Naho urya umubiri wanjye akunywa n'amaraso yanjye agira ubugingo bw'iteka, kandi nzamuzura ku munsi w'imperuka. Kuko umubiri wanjye ari ikiribwa koko, n'amaraso yanjye akaba ikinyobwa koko. Urya umubiri wanjye kandi akanywa amaraso yanjye angumamo, nanjye nkamugumamo. Mbese nk'uko Data wantumye ariho, nanjye nkabaho ku bwa Data, bityo undya nawe azabaho ku bwanjye. Nguyu umugati wamanutse mu ijuru, si nk'uwo ba sokuruza banyu bariye bakarenga bagapfa. Urya umugati azabaho iteka ryose.
iyo ni ivanjiri ntagatifu. Amasomo yo kuri iki cyumweru cya 20 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya aradusaba kwitegereza igihe turimo tukagikoresha neza kugira ngo kitaducika kuko kitagaruka. Ati mwe kuba abapfayongo mukore icyo Imana ishaka. Ayo ni amagambo Paulo Mutagatifu yabwiraga Abanyefeze. Gukora icyo Imana ishaka, Paulo nanone yakigarutseho mu iyobarwa avuga ko ari ukuzura Roho Mutagatifu no kugengwa nawe. Isi ya none ifite ibyerekezo byinshi n'indi myitwarire ibigenga ku buryo bigora umuntu guhitamo aho yerekeza. Aho yibwiraga ko azaronka amahoro n'umunezero n'ubukire agasanga yarayobye, agahora ashakisha ariko atabona neza icyamugeza ku nyota ye. Hari isi ya none y'iterambere yirukanka rwose, ariko ugasanga muri uko kwirukanka kwayo irirukana burundu Imana mu buzima bw'umuntu, akumva ko nta nkomanga ku mutima igihe cyose yumva atari kumwe n'Imana. Ariko se igihe cyose atari kumwe n'Imana bimara kangahe ibyo byishimo n'ayo mahoro aba yumva yashakira hirya y'Imana? Nta gihe bimara. Umuntu ni nka cya kibindi cy'umubumbyi, ku buryo uwo mubumbyi aba ari we uzi aho icyo kibindi yabumbye cyoroshye, akaba azi aho ateruye nabi cyameneka. Uretse rero uwo nyiracyo ubuzi aho hantu horoshye, undi wese ugiteruye akagiterura nabi arakimena kuko abatazi iryo banga. Iryo banga rero rya muntu rizwi n'Imana yonyine. Igihe cyose umuntu ayobowe n'ikindi kintu kitari Imana, iyo akozwe aho horoshye arameneka kuko Imana yonyine yamubumbye n'izi aho hantu n'uburyo imusigasira kandi ikamukomeza. Paulo Mutagatifu ati mwibo bapfayongo rero mureke Imana ibigarurire, mwuzure Roho Mutagatifu abayobore. Imana ntihwema kutureshya buri munsi, ari ababi ari nabeza. Twabyumvise mu isomo rya mbere mu gitabo cy'imigani, aho babikize mu ishusho y'ubuhanga bwubatse inzu bukayinogereza bugategura n'umunsi mukuru bwarangiza bugatumira. Ari abanyabwenge ari n'ibicucu ngo bose baze barye babeho bagire ubugingo. Ibyo ni byo Yesu yongeye no gushimangira mu ivanjiri atubwira kuri iryo funguro ritubeshaho rikaduha n'ubugingo Imana itugaburira. Ntarindi n'umwana wayo mu ijambo rye n'umubiri we turya tukagira ubugingo. Murabizi ko umuntu atariye arapfa, kandi umuntu si igikanka gusa kigaragara inyuma umubiri, ahubwo hari na muntu w'imbere roho ye, aho ubwo bumuntu bushingiye bigatuma umuntu atandukana n'inyamaswa. Igice cy'umubiri gitungwa n'ibiryo, isuku no kwivuza n'ibindi, kandi ibyo turabikora tubyuka twirukanka dushakisha icyo kudutunga. Ariko se nicyo gitunga umuntu gusa? Ni igitunga umuntu w'inyuma umubiri. Hanyuma se roho y'umuntu yo itungwa n'iki?
Roho y'umuntu itungwa n'ijambo ry'Imana, igatungwa n'Ukaristiya n'andi masakramentu. Harimo amasakramentu nayo avura nka penitensiya, hakabamo naha roho imbaraga nk'Ukaristiya. Ibyo byose ari amasakramentu n'ijambo ry'Imana bikunganirwa n'ibikorwa byiza by'urukundo umuntu akorera mugenzi we. Ni ikibazo gikomeye rero kubona umubiri uhaze ubyibushye ariko roho yo yandara yarishwe na bwaki. N'ubundi amaherezo birugaruka kuri wa mubiri ukabura amahoro nawo ntumere neza kuko nyine umuntu aba yaritaye kugaburira ugashisha ariko roho yo ikagumya kurwara bwaki. Aha ni hahandi umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo iyo umuturanyi yarwaje ibinyoro ukosha ingobyi. Kuko nyine umubiri ntago waba umeze neza mu gihe roho yo yandara ngo umubiri umere neza nyine ugire amahoro. Yezu aturye umubiri wanjye azabaho kandi si ubu gusa ahubwo azabaho n'iteka ryose. Tuzirikane ko kugira ngo tubeho umubiri wacu na roho yacu bikeneye ibibibeshaho ku rugero rumwe. Twe kwita kuri kimwe ngo tureke ikindi. Tureke rwose kuba abapfayongo nk'uko Pawulo yabidusabaga, ahubwo dushyire mu gaciro tumenye icyatubeshaho kikaduha amahoro yuzuye kandi arambye. Mugire icyumweru cyiza, mwari kumwe na Padri Janvier na ubutaha.